biravugwa ko ngerageze kunyumva neza my brother biravugwa ko uwitwa Rugamba Foste yariganye cyangwa yatwaye umugore w'umusirikare witwa Inosa I Kigali uzwi nk'umukinnyi w'amafilime Madedeyi ukamugiye gukora ubukwe ibingibi bikavugwa ko umudiaspora yambuwe yambuye cyangwa yasenye urugo rw'umusirikare akabagiye gutwara umugore we icyo ni kimwe icyo ni cyambere ibi bintu ndagira ngo uze kubikiraringa ubishyire ubivaneho urujijo bikavugwa ko ibingibi ubigoze nuva ngo ukomeze nk'umuntu uri kurya ihena ziritsindi ibi bikavugwa ko ubikoze kandi ufite abandi bagore babiri tutaramenye na mwaratandukanye cyangwa mutari kumwe tukavuga ati binishano my brother uri icyamamare tukwizi nk'umuntu wubatse izina turavuga ati no twe nk'abantu dushobora kumugeraho turamuvugisha kandi arashyiraho ukuri kubiri kumuvugwaho icyo ni icya mbere nako ni icya kabiri icyo cy'abamama cy'abadamu babiri uburaza kukikiraringa nacyo icya gatatu hari gucicikana amafoto twahawe uri mu maboko atari ayawe wafunzwe bikavugwa ko wakubise umugore ukamukubitira muri warumati isoko rigahuruza bikaba ngombwa ko wisanga amaboko atari ayawe so ibyo nibyo bibazo abantu bari kwibaza hano twifuza kugira ngo ushyireho umucyo my brother Rugamba umuntu twamenye nk'icyamamare Inosa ariwe madederi kandi ibyo nibyo tubifitiye ibimenyetso uko twabonye umuha imodoka umuha impano twakubonanye amafoto muri kumwe ariko uyu mugabo twaje kubona mu minsi ishize bitari kera twabonye inyandiko igaragara ko bemeye gutandukana ariko ibingibi urupapuro rwasohotse vuba sinzi niba rwasohotse nyuma y'uko wamanje kumunaniza cyangwa urabiza kudusobanurira madederi uramuzi reka rero ntabwo ndi buvuge byinshi kuko ibyinshi ugomba mwabivuze oya ibyo twavuze byose turaza kubifata nk'ibihuha kuko nyiri ubwituhaye ukuru tubwira niko tugenderaho yewe ndahari reka rero reka duhere kuri uwo wita umugore w'abandi yego mu by'ukuri igituma njye nkwemereye ngo tuvuge n'abo bantu bawe bari kumva kuri fesi yego kugira ngo duce amazimwe yego kaze nongere volume kaze guhamagaza telefone kugira ngo bumve neza si byo ihangane gato mbabarira uduteza akakanya Rugana nagarutse uze kwihangana nuko wihangane nagarutse ariko nyine ntakunde kandi thank you for listening abafana bawe Rugamba ngaho jya mbere utubwire ni kuki ubu ngubu inkuru iri gucicikana ari umudiaspora w'ibyo umugore w'umusirikare madederi umuzi ute uragerageza rero umva umwanya mvuge ngo usobanure ibyo usabye nawe uguhaye muvandi bo icya mbere ntabwo ngiye nshobora kubuza abantu kuvuga ibyo mukanya uri bushake aravuga ko namwibye n'umumotari cyangwa iki ikintu cya mbere rero nakubwira yesa godfather yego uyu mukobwa murimo kuvuga hano ntabwo yigeze ashaka n'umusirikare icyo mubanze mugikureho mugikiriyaringe innocent ntabwo ari umusirikare urumva ni umuntu usenga w'umupasiteri w'umukristo ibyo byo kuba ari umusirikare njye ntabyo nzi sindahura nawe ntabwo muzi bihagije ku buryo wenda namenye iki gusa ngiye kubyitegera mbwiye yuko asenga rero ibijyanye no kuvuga ngo ngiye ntibyibwira umuntu ugira ngo uretse gatoya riri yose fungura mike yawe ihangane gatoya riri yose uranyumva Liliyoza uranyumva uretse gato wowe amakuru wampaye umbwira ko Inosa ari umusirikare wari ushingiye kuki Liliyoza unmute your mic
nani mutin abakuru wambiye biriyane yabeshye ibyo bintu postare kukubwira nibyo uwo mugabo numupa yari umupasteri kurusengera hanze twarayicacha ibyo kibazo mumagambo wabiye ngo wanyandikiyubwira ngo uyu mugabo numupa yewe umuntu uretse nge umuntu yambwiye ko ari umusirikare ariko ninde wabikubwiye ntabwo wari ubihagazeho cyangwa nitera ntega matwi nitera bwo bashyiragaho kugira ngo nituvuge ninde kuvuga ngo myoting uyu ni poster ari kuvuga nibyo rwose uwo inosa yari umupasteri ahantu ku rusengero bita right church urakoze cyane reka dukomeze none se umugize umusirikare gute kandi iriyoza uyu muntu wamugize umusirikare ushingiye kuki iriyoze ibintu byawe ntabwo nkunda abantu b'ibinyoma komeza bataruga so icyo kingi rero ibwo nizere ko icyo kibaye kiriya abo bantu bafana bawe ubwo bari kuguha amakuru atari yo uwo muvandimwe ntabwo ari umusirikare ni umuturage usanzwe umubwire uwo riyoze wanyu aje gutogoza amakuru neza ikindi ibyo kuvuga ngo mva Godfather uri mukuru uri umugabo nawe muri kumwe bari kunyumva yewe ndinde wo kuva hano hajya mu Rwanda hajya gufata umugore w'undi muntu nkamutwara ubu ndimo ndashaka kugira ngo numvise abantu aho banyihaye barimo kunyota bamvuga uburenganzira bwabo kuko njya avuga ngo wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina muvuge ibyo mushaka ariko ibintu murimo kuvuga ejo cyangwa ejo bundi namwe byababaho kuko icya mbere muri kuvuga ibitari byo ibyo mutazi yewe niba naramenyanye n'umuntu urumva tugakundana tukagira ibyo twumvikana ni gute ushobora kwifata none uyu munsi wa none ukaza ukavuga ko naje gutwara umugore w'abandi urumva icyo kintu kize mu nzira igisinamutwaye ntabwo ari igicucu kurenya ni umuntu ufite ubwenge kandi ibyo akora arabizi ibyo arimo arabizi ibyo ndetse ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe gihari cyo kwiba umuntu na kimwe gihari icyo kintu n'abantu bawe muri kumwe bagishyire ku ruhande nta muntu nigeze kujya kwiba mu Rwanda my dear Krenia she's your girlfriend or she's your fiance she's my fiance she's your fiance yes congratulations tuzashimishwa no gutaha ubukwe bwanyu ibi bivugwa ko ikindi cya kabiri naragiye ikindi umutubarizi bivuga yuko afite undi mugore iriyoze reka nkumanure nyuma yo kumva amakuru y'ibinyoma nta kintu cyane nshaka kongera kumva manuka ntukaze kunjagaraza wowe urampamiriza ko umuntu ari umusirikari ukabinyandikira warangiza ahangaha ukaza ikibazo cya kabiri tugezeho ni ikibazo cy'uko bati hari amafoto yacicikanye cyangwa uri clearinge muri Amerika ushobora kugenda ukagendera ku muvuduko baraguhagarika turabizi ibintu byose byo muri Amerika wanyereye uwo bibeshyeho birandika ariko hari inkuru n'ifoto iri gucicikana iri mu kinyamakuru ibi bintu wari wabiclearinga amakuru avuga ko iyi foto ari umudamu wakubikiye muri Walmart can you clear this ibi ngishobora kubiclearinga kugira ngo tubivane mu nzira nabyo icya mbere nabivugaho uwo yabeshye kurusha Iriyoze mu buzima bwanjye numvishe muri kumwe na Didi muri iyo uri imfura kabisa ntabwo ibyo bintu wakoreshewe umva ngusobanurire umwana arahari aranzi kuva ari umwana azi uko nteye na Sarama aramuzi yewe mu mibereho yanjye sinzi kurwana sinigeze ndwana ushobora gushaka umugore mukagira ibyo mutumvikanaho mugatandukana ariko Sarama nawe nonaha niyo yaramuka yumvishije iyi ntuze arabizi neza ko ntigeze mukoza n'urwara damavi sinzi ikintu cyo kurwana n'umugore cyangwa gutongana nawe
ariko ubuzima bwo muri Amerika kubera ko ubuzi ububamo wenda niba ari buba cyangwa niba Canada njye ntabwo ngira homba njye ndi sans papier ntabwo ngiri yombi nabuse nabuze igihugu cy'Amerika uretse hari impamvu nyinshi zishobora gutuma watandukana n'umugore karamara rero abo bagiye kuvuga ko njye namukubise nkamukura amenyo atuye Grand Rapids Michigan mugende murebe niba byibura hari iryinyo afite ryiriburana gusebanya uyu munsi wa none murimo murasebya mwicaye kuri Faustin muri kumuvuga ariko Faustin ibi birashira Faustin ibi birashira Faustin Faustin tega amatwi nyumvire Godfather ntabwo njya nsebanya icyo ni kimwe sibyo niyo mpamvu nshaka nimero yawe nka kwa approach ya kugira ngo clearing ibiri kuvugwa sibyo nabafitizi inyungu zo guhindura izina ry'umuntu no that why ngufata hano ukuri ukagushyira hariya muri ibyamamare muri public figure that's why to approach ina gashaka nimero ugafata mwari nkaguhamagara so okay aho ngo turabyumvishe kandi turatwara ibyo tubwiye that's why njyewe ngerageza gushaka audience ayizana bakagutega amatwi bagatwara yewe manzi unyumve ndashaka kongera kubi clearing niba mbona guhamagaye kugira ngo clearing ibikuvugwaho kandi nkatekereza ko audience nini mba mfite iri buze kujyana ibyo wavuze reka tugaruke ku ifoto twabonye iri mu kinyamakuru n'amazina yawe bivugwa ko iri foto byagenze gute kugira ngo isanye muri kiriya kinyamakuru wambaye imyenda y'imfungo okay icyo kibazo yewe naba ngiye gushyira hanze my ex wife kandi nta kintu byamfasha yego mvuze uko byagenze nkavuga ukuri ntabwo byagaragara neza reka icyo ngicyo tuzakivuga ni njye nawe uri mu gikari ngukuriyeho ko njye ntari umurwanyi kandi mfite abantu banje banje noneho by'umwihariko bari naho ngaho abenshi nubwo harimo n'abari kunsebya ariko byibura hariho n'abanzi bazi urugamba uwo ari we abandi abo bagendera mu kirere gusa so rero iki kijyanye n'iyi myenda ni imyenda ugeramo ushobora kumaramo n'umunsi umwe cyangwa ibiri ndabyizi cyane amakuru ibuze kuma naza tuyabatangariza ukuri niba udashaka kubivugaho byimbitse we talk to you privately ibyo uri bumve kandi tuzabitanga kubivugaho cyane kuko biri attaché to my ex wife ntabwo rero nshaka kugira icyo muzanaho hano muri iyi nkuru urakoze cyane Rugamba ibi bintu wabyakiriye gute birimo kwafitinga hari ikintu birimo kwafectingaho nkawe ubuzima bwawe icya mbere birimo gukora barimo kwandagaza kreni ya madederi barimo kumuvugaho ibitari byo arimo kumuvugaho ibyo batazi aho ngo afite umugabo w'umusirikare ngo namuguriye amayetaje ngo namuguriye gufata imodoka hakayigurira umuntu as a gift ni ibintu bikaze wowe ntiwabikora wowe uri mu mvuga ntiwabikora icyo ni ikibazo okay tuva aho ngaho gatugendagake tugende gake my brother so ibyo ngibyo reka tubivuga ku ruhande rwawe ibya ntabwo njye nkoresha ayo mazina uri kuvuga kuko njye nkoresha amazina ari muri ntuza ari hariya as a stage name iyo ari public figure njye nkoresha amadede kuko niryo zina dukoresha hariya ko ari mu ntuza iryo zina rya Crenia ntabwo ndizi niba ryose ari mu byangombwa bye ndi kuvuga umuntu ntabwo njye nkoresha amazina ari mu byangombwa so kangaruke gato wowe nkawe namwandikiye ambwira ko akiri kuri set yari akiri mu kazi kandi nawe nzi ko araza agashyiraho umucyo nashaka kugira ngo ushyire umucyo ku byawe nibikuvugwaho n'iby'amafoto yasohotse tumenye ko turi clearinga hanyuma ibyo bindi nashaka kugira ngo confirmingire ko ibiri kuvuga relationship hagati yawe nawe ihari mbere yuko udatinga uyu mukobwa kuko inkuru ye wamenyanye na madederi uzi ko afite umugabo wari ubizi cyangwa wari uzi ko ari mu divorce ntabyo nari nzi what ntabyo nari nzi cyane ko namwe ubwanyu muri kubyivugira no muri iyo baruwa mwashakishije ivuga yuko atabanaga n'umugabo njye ntabwo wabyumvishe ibyo nababwiraga gutoma ntabwo nshaka kukumanura ihangane gato reka ndaza kugufasha Faustin ahangaha niba ubyumva neza cyangwa nikurikirana neza urikumva ahangaha ibaruwa iravuga ko yakoze ubukwe 2017 sibyo ibaruwa ibatandukanya yanditswe 2023 urimo kunyumva
kutabana ntibabanaga presence kugira ngo aze babane ariko mu mategeko barabanaga nk'umugore n'umugabo turi kubyumvikana ibyo ushatse kuvuga mbese nibyo nshatse kuvuga nkavuga ndi ese wari ubizi ko uyu muntu uretse gato yewe nakunda ndaza kukuvugisha ni ndangiza iyi live ndiho hanyuma Gaspard biretse ibireka maze muvuga ikintu reka mubaze ikintu mucoba nabaragwa ijambo wewe biretse mbaze mbere yuko agenda gato naguhaye ijambo urabizi ko nyine ntari ndikora gutyo bro you know me way very way uranzi tuziranye kenshi cyane uranzi uramuzi n'inshuti yawe n'icyo ushaka kumubariza hano kuri public ariko niba ubishaka ndaza kugumana oya ndashaka natubwira ikintu yumva yabwira abantu banyuma kugira ngo agende abantu bashaka kumwitiranya abantu bashaka kumwitiranya bashaka kumusebya nyine bashaka kumuharabika ndakubwiye navuga ikintu ijambo ryanyu ashaka kumwitiranya ntega amatwi mucoma ntabwo uri kumfasha gukoresha umuntu interview uko ndi kubikora ariko uko nsanzwe mbikora ntega amatwi nyumve rero ntabwo wimubaza ngo avuge ikintu ntabwo aje gukiranga izina rye bari nawe muri Amerika ushobora gutwara imodoka wajyana kuri speed nyinshi bakagutamo bakwambika uriya mwambaro muri Amerika ushobora gusitara ku muntu bikaba wansobanuriye icyo turaza kubivugaho rero nyuma hanyuma tekereza ko reka ngushimire ibindi we keep in touch reka tugere kuri madede y'iwacu nk'icyamamare nabyo kumuharabika nawe ni umuntu afite umuntu wo kwivugira araza yivugire urakoze my brother yewe ntaragenda reka mubwire yego nkamubwira akantu mu by'ukuri abantu tugerageze tube twaba abantu bazi kuvuga bubatse umunwa bagira ute ariko byibura bibuke ko ari ibiremwa bibuke ko ari abantu bibuke ko kuvuga umuntu spesiyali udafitiye gihamya ukavuga amakuru atariyo ko nta kintu na kimwe bishobora gukuba kuretse gusenya mugenzi wawe kandi icyo kintu turagifite abantu kuri ubu by'umwihariko yuzi ngo umuntu arazwi wo kujya hariya bakajya gusebanya nk'ubu aba bantu bafashe iyo deba mukajya muri bino bintu nta n'umwe wabanje ngo duhamagare ari njye cyangwa uriya madedeli nibyo kosa my friend reka nkubwire naho ngaho uburetse gato ndumva ugiye kutugira inama kandi byari byiza ko wari utanze uburetse gato Foster listen to me njye niryo kosa ntajya nkora uzagenda ubaze urimo kunyumva mbere yuko uze kureba amasaha naguhamagariye nibwo nari nkoze nengiye gukora space ya mbere naguhamagaye ntabwo yigeze urisivinga koro yanjye nahamagaye uwo mukobwa ntabwo yigeze arisivinga koro yanjye yaje kumpama yaje kunyandikira nyuma mbwira ko ari gushutinga so the thing is dufite ibinyamakuru byanditse ujye gusoma ikinyamakuru bita Ukweli Times nicyo cyanditse iyi nkuru ugende ujye kureba impapuro za sosiyo kuri bita Pundit wasohoye iyi nkuru bwa mbere wazanye izi mpapuro zo muri izi mpapuro mwasinye basinye kwa noteri urimo kunyumva when we have the proof niba mwitonga muri ibyamamare mu buri public figure ibintu mugomba kuryakira inkuru nk'izi ngizi uko ubona umudari tukagera tukavuga umunyarwanda cyangwa umuntu uvuga ikinyarwanda tu tukakuvuga izi nkuru ngizi mugomba kugira umutima wo kujya muzaccepting because you have no choice aba bakunzi banyu bagomba kumenya buri kintu cyose kibavugwaho iyo mwafashe izina mukarishyira on public
So mutubyumvikane rero nta muntu urakugira ngo harike izina ryanyu mugomba kubyumva mukabya understandinga we are here this is a showbiz mujye mufata abantu mu bashe kubya acceptinga bintu mubizana ngo bishye mu muryango nyarwanda ngo tubijyane mu hariya mu gakinga ntabwo ariko bimeze when you are a public figure you have to accept positive way na negative way ukakira zo comment ibintu mugerageze kubyakira ntabwo turahangaha niyo mpamvu amazina yanyu ari public so twumvikane rero nta muntu uranga kugira ngo abahindanye ntabwo tubazi vie privée yanyu ntayo tuzi niyo mpamvu how many people bagurira abantu bakundana nabo amamodoka ko bitavugwa impamvu uribyo ukabiclearinga as a public figure nta mutima mubuhari ntabwo tuvita ikintu dupfa namwe ku buryo abantu baza kubahindanya wakoze cyane kandi amakuru ribuze kudaniza kuvugana nawe kandi aya makuru utanze hano ndabwira abantu hano ba accepting inkuru nk'uko uyitubwiye nka nyirubwite thank you so much Hello, Papa. Thank you, Rafa. Obarikiwe sana. Eh, so, ngayo nguko. Ntabwo turahanga ntabwo tutwaje gukiranga izina. We are here. Muchoma. Ariko gafata ngumvisha uburyo Fostari ari impfura, bro. Ntabupfura. Bite byawe. Jewe kawe. Listen to me. Uyu umva gatfata. Uyu ni umusore nzi. N'umusore nzi kuva nkiri mutoya abona nakugira imfura ushaka kumugira gucura so the thing is twumvikane ngo ndivuga ntabwo ngira imboga mu menyo uyu musore ntabwo njya nkora ikosa ndabanza ngahamagara umuntu iyo yanze kunyita bajya nkora ibintu byanjye ariko nyuma akanyitaba ibi bintu twumvikane ikintu kimwe inkuru ivuzwe n'undi iratuba uyu ririyoza yaje aranyandikira arambwira ati godifada umugabo wawe mugore ni umusirikari ariko yabikoze abizi ko ari kumbeshya njyewe iyo umbwiye ikinyoma nkikubitira hagana inzega ririyoza wabeshye bahise ngo upasinga buriya so tugaruke gato wa mukobwa agiye he ntuza bamwita nde wa mukobwa ni bundi ninde bamwita Emerine neti wa kae nta munyi yakomeje kwanga sinzi Emerine nubwo netoka yagucitse ariko ndahamagara madederi abashaka madederi muri he